ndabasuhuje. Iyi ni channel yigezwe updates. Ibyinshi mu byamamare iyo bigiye gushaka abagore bireba koko abakobwa bahiga ubwiza abandi. Iyo abafana babibonye ntibatangwa kubagereranya bavuga bati uyu muhanzi runaka afite umugore mwiza kurusha uriya muhanzi runaka. Muri iki kiganiro reka turebere hamwe abagore beza icumi kurusha abandi bashatswe n'ibyamamare. Uru rutonde birashoboka ko utakwemeranywa narwo bitewe n'uko nawe ubona ibintu, bivuze ko nawe ushobora kuvanamo ushaka cyangwa ukongeramo ushaka. Nk'uko bigaragara ku kinyamakuru Ibicu, ku mwanya wa cumi turahasanga umugore witwa Lisette, akaba umugore w'umunyamakuru w'umufotozi muzogeye Plaisir. Aba bakaba barasezeranye imbere y'Imana ku itariki ya 23 Ukuboza mu mwaka wa 2016. N'ibirori byari bibereye ijisho aho inshuti n'imiryango bari baje kubashyigikira. Ni ubukwe bwitabiriwe n'ibyamamare nka Butera Knowless, Christopher ndetse na Platini. Muzogeye Plaisir washakanye na Lisette akaba yaramenyekanye ubwo yafotoreraga ikinyamakuru Umuseke, gusa nyuma yaje kwagura umwuga we atangira kujya fotora ibikorwa bikomeye mu gihugu, byaba iby'imyidagaduro, siporo, politiki ndetse n'ibindi. Ku mwanya wa cyenda turahasanga Miss Muyango Claudine, akaba umukunzi wa Kimenyi Yves ariko wabana nk'umugore n'umugabo. Urukundo rwa Muyango na Kimenyi rwatangiye kujya mu itangazamakuru ahagana mu mwaka wa 2019 ubwo Kimenyi yahishuraga ko ari mu rukundo n'uyu mukobwa Muyango amusimbuje uwo bahoze bakundana witwa Didi Dor. Ibi byaje nyuma y'uko hari hamaze iminsi hasakaye amashusho ku mbuga nkoranyambaga agaragaza Kimenyi yambaye ubusa. Kugeza ubu iyi couple iri mu zikunzwe n'abatari bake mu Rwanda, dore ko ubu banafitanye umwana umwe w'umuhungu witwa Miguel. Kuri ubu Kimenyi Yves ni umunyezamu mu ikipe ya Kiyovu Sport, mu gihe Muyango kuri ubu asigaye ari umunyamakuru. Ku mwanya wa munani turahasanga Iribagiza Joy, akaba umugore wa Mukunzi Yannick. Yannick Mukunzi wavukiye ahitwa mu Bwiza I Bujumbura mu Burundi, nyuma yo kumara igihe kirekire akunda na byeruye n'uyu mugore we Iribagiza Joy, baje kubyarana umwana. Nyuma yaho aba bombi baje gushyingirwa imbere y'Imana. Ku mwanya wa karindwi turahasanga umugore wa DJ Toxic, akaba yitwa Tarandekezi. DJ Toxic yakoze ubukwe n'umugore we Tarandekezi kuwa gatandatu tariki ya 5 Ukuboza mu mwaka wa 2022, nyuma y'igihe kinini aba bombi bari bamaze bakundana. Aba bakoze ubukwe nyuma y'uko bari baribarutse umwana w'umuhungu muri Nzeri mu mwaka w'ibihumbi 2020, akaba yitwa Aiden. Ku mwanya wa gatandatu turahasanga Bayingana Daniela, umugore wa Usengimana Foste, myugariro w'umunyarwanda ukinira ikipe ya Bildicon FC yo muri Zambia. Usengimana Foste yakoze ubukwe n'umukunzi we umulaza Bayingana Daniela, nyuma y'uko bari bamaze imyaka 10 bakundana. Bakaba barakoze ubukwe ku itariki ya 16 z'ukwa 11 mu mwaka wa 2019 mu birori byabereye muri Parkland Remera. Ku mwanya wa gatanu hari Knowless Butera, umugore wa producer Clema. Knowless na Clema batangira guteretana nta n'umwe wifuzaga kubishyira mu itangazamakuru. Iyo babazwaga amakuru yerekeranye n'urukundo rwabo barayahakanaga cyane bivuye inyuma, gusa nyuma baje gukora ubukwe. Clema na Knowless basezeranye tariki ya 7 z'ukwa 8 mu mwaka wa 2016 basezeranywa na pastor wigenga Dr. Joshua Rusine. Uyu muhango wakozwe mu buryo budasanzwe. Impamvu ya mbere ni ukwabere mu busitani aho kubera mu rusengero, nk'uko bisanzwe bimenyerewe ku bakristu basengera mu itorero ry'abadivantisti. Indi mpamvu ni uko ari umuhango wayobowe na pastor wigenga. Usize impamvu zose abantu bazihuza n'uko icyo gihe Knowless ashobora kuba yari agiye gukora ubukwe atwite, kandi mu idini ry'abadivantisti bikaba bitemewe gusezeranya umukobwa cyangwa umugore utwite, dore ko niyo pasiteri agiye kubasezeranya babanze bakerekana ibisubizo bivuye kwa muganga wemewe bigaragaza ko umukobwa adatwite. Knowless yashakanye na Clema nyuma y'uko yari yaravuzwe mu nkuru z'urukundo n'umuhanzi Safi Madiba, gusa aba baje gutandukana nyuma. Knowless na Clema ubu bakaba bafitanye abana babiri. Ku mwanya wa kane mu bagore b'ibizungerezi bashatswe n'ibyamamare nyarwanda
turahasanga Mimi Mifra uyu akaba umugore w'umuhanzi Medi tariki ya 18 z'ukwa 12 2020 nibwo umuhanzi ukomeye cyane Medi yatereye ivi ndetse yambika impeta y'urukundo umukunzi we ukomoka muri Ethiopia witwa Mimi uyu muhango wabereye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika Medi na Mimi mbere yo gukundana Medi yari yamwifashishije mu mashusho y'indirimbo ye yitwa nta wamusimbura Medi na Mimi bakoze ubukwe tariki ya 23 z'ukwa 5 mu mwaka wa 2021 mu birori byabereye muri Leta ya Texas muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ubukwe bw'aba bombi bukaba bwaritabiriwe n'abantu bazwi mu ruganda rw'imyidagaduro barimo abahanzi abakinnyi ba filime banyampinga n'abandi barimo ababyeyi inshuti n'abavandimwe Medi avuga ko mu byo yakundiye umugore we harimo no kuba atavuga cyane kandi akabagira ikinyabupfura ku mwanya wa gatatu turahasanga Miss Agasaro Nadia akaba ari umugore w'umuraperi Riderman umuhanzi w'umuraperi Gatsinzi Emery uzwi nka Riderman yakoze ubukwe n'umugore we Agasaro Nadia ku cyumweru tariki ya 16 z'ukwa 8 mu mwaka wa 2015 Miss Agasaro akaba yarabaye nyampinga wa kaminuza ya Mount Kenya mu birori by'ubukwe bwabo Riderman yafatanyije na Urban Boyz kuririmbira Agasaro Nadia indirimbo yitwa Till I Die aho uyu muraperi yaririmbaga amagambo y'urukundo agize indirimbo ahamiriza umugore we ko bazakundana kugeza isi irangiye abandi bahanzi baririmbiye abageni icyo gihe barimo King James Christopher Hope Irakoze ndetse n'abandi ku mwanya wa kabiri turahasanga Pamela Uwicyeza akaba umugore wa The Ben basezeranye mu mategeko mu kwezi kwa 10 mwaka wa 2021 nibwo The Ben yambikiye impeta Miss Uwicyeza Pamela ku kirwa cya Maldives The Ben akaba yaratunguye umukunzi we mu gihe aba bombi bari bari mu biruhuko ndetse no kuryoherwa n'ubuzima mu birwa bya Maldives mu mwaka wa 2019 nibwo hatangiye kuvugwa inkuru z'urukundo hagati ya The Ben na Miss Uwicyeza Pamela kwa 31 z'ukwa 8 mu mwaka wa 2022 nibwo uyu muhanzi The Ben yasezeranye mu mategeko n'umukunzi we Pamela mu muhango wabereye mu murenge wa Kimihurura mu karere ka Gasabo kuva batangira gukundana The Ben na Pamela ntibasaba kwerekana amafoto ndetse na video zabo bagaragara bagirana ibihe byiza ku mwanya wa mbere turahasanga umugore wa Tom Cruise akaba yitwa Niyonshuti Ange Tricia umuganga akaba n'umuhanzi Dr. Muyombo Thomas uzwi nka Tom Cruise yashyingiranywe na Ange Tricia imbere y'Imana mu rusengero rwa Mutagatifu Etienne mu Biryogo kwa gatandatu tariki ya 30 Ugushyingo mu mwaka wa 2013 ubukwe bwabo bwaritabiriwe cyane ndetse naho abageni banyuraga hirya no hino mu mihanda ya Kigali abantu bagendaga babereka ko babishimiye babapepera ndetse bigaragaza uburyo uyu muhanzi akunzwe n'abatari bake iyi ni channel ibigezweho updates nkomeza kubashimira uburyo mukomeza kudukurikira mukomeze mubane natwe naho ubutaha